ndabasuhuje nanone amazina ni yahandi ni Ramson uyu munsi ndagira ngo twigane Excel nk'uko bisanzwe twigane formule twifashisha muri Excel kugira ngo tugeze kuri party 4 ya Excel kuko twabonye lesson 1 lesson 2 lesson 3 uyu munsi turajya kuri lesson 4 Excel yacu uyu munsi turaza kurebera hamwe some common errors or standard errors in Excel. Ituvuga rero ko standard errors hari igihe ujya kwandika ukabona ibyo wanditse muri cell bimeze gutyo tuvuze cell ni box iyi box y'ubutambike imeze nka rectangle gizwe na letters and numbers ine twita cell hari igihe wandika wajya kubona ukabona haje mikosa rimeze gutya cyangwa se ukabona ribaye gutya cyangwa se ukabona byibaye gutya ese bivuga iki ukabona byigize gutya byo wanditse so aya rero niyo ma errors tugiye kureba nitumara kuyamenya n'uburyo kitwaya kura muri mu nyandiko zacu za Excel turaza kureba izindi formule z'ingenzi arizo how to format a cell. A cell ufite gushakamo cyo twita comma kugabanyika mu buryo bwa comma ugashyiramo dollar sign ugashyiramo arrow sign percentage symbols ugashyiramo ugakoze cyo twita round ukaroundinga yego ufite no gushyiramo ibyo twita separators for thousand separators for thousand imibare itatu y'ibihumbi igashyiramo kama itatu itatu igashyiramo kama turaza no kureba formule ya minimum turebe formule ya maximum iyi nayo iraza kuza muri formule zo kuroundinga imibare so reka rero utakuraho urushinge niko nabyita no kureba amaso kuri iyi video ariko njya mbashishikariza kugira ngo urebe video nawe ufata computer winjira muri Excel ushyiramo data hanyuma ibyo nkora nawe ugenda ubikora kugira ngo isomo nyine rikuryohere burya rikuryohera neza iyo nawe ubashije kwigana ibyo twakoraga tudatinze reka tugendane rero ngira ngo urabona nk'aha ngaha ibi byose aya nama errors yabonetse mu nyandiko yacu cyangwa se kuri urupapuro uribaza rero ngo twakora iki ngo tuyakuremo so tugerera kuri era 1 ngira ngo urabona uko imeze okay katubishyire mu nyandiko isanzwe tuzano position dukore gutya okay so ndakeka bisa nk'ibitunganye so this is era 1 insert low hano tuwashire era 1 washire ela ela tu tujyane iyi ngiyi tugire era 3 tugire era 4 noneho tugenda tureba ngo se iyi errors yajemo kubera iki so tukiri kuri iyi era twise era 1 iyi era 1 izamo gutya kubera iki ngira ngo twayibonye hano kuri iyi table iyi era y'inzego cyangwa se y'urwego rukurikirana tuyita column is shorter than the length of the number value bivuze iki inyandiko cyangwa se imibare washyizemo hariya ni miremire cyane ugereranyije n'uburebure bwa sere bishatse kuvuga ngo ni ugukurura sere kugira ngo ririya kosa
Okay. Kugira ngo ubwire ikosa rivemo nuko dukurura sere kugira ngo nyine ibyo twanditse uyu mubare twanditse washe gukwirwamo. Urugero nkaha ngaha urabona ko urebye hano hejuru. Urebye hano hejuru. Aha. Uhasanga umubare muremure rwose. Bishatse kuvuga ngo uriya mubare wagombye kuba uri hehe? Wagombye kuba uri aha ngaha. Aha ngaha niwo mubare ugaragara hariya hejuru uramutse ukuruye rero sere. Urayibona? Hahita hazamo ino nyandiko y'amapawa komeza ukurure. So urabona ko rero ikosa rivuyemo umubare uragaragaye. So urumva rero uru rwego rwerekana ko uburebure bw'umubare wanditse muri sere umubare ni muremure cyane ugeranyije n'ubugufi bwa sere. So uko dukuramo ino kosa ngira ngo twese turabibonye. So ariko hari akandi kantu kari kajemo gatoya, reka ngire gutya hazemo amapawa. Urabona ko hajemo amapawa. Ese iyi pawa uyikuramo ute? Tuvuge niba ugiye kwandika nimero y'irangamuntu katuyishyire nk'aha ngaha 1 1 9 0 8 20 10 75 100 na urugero. Urabona ukuntu bise bimera hajemo amapawa. Ese uribaza ngo iyi pawa bikubayeho iyi era tu computer cyangwa se Excel bifata nk'ikosa, ese warikura mute? Iri kosa kugira ngo urikuremo no kuza hano imbere y'umubare ugashyiraho apostrophe. Nubanza apostrophe hejuru ukarekura ikosa leta riva mubona ku mubare wahise wiyandika neza. So ngira ngo hano turabyumvishije, reka n'ubundi dukomeze. Urabona ko hano umubare wose ugaragaramo. So nka numero y'irangamuntu. So katurebe rero era tu cyangwa se ikosa rya kabiri computer itibona byanditseho urwego name n'akabazo ese kavuga iki? Sibyo? Reka tugendane hagati aho ngaho. Twibuke ko twari dufite amazina y'abantu hano, tukagira n'amanota. Amanota ari ku Totomax ari kuri 400, aya ni amanota babonye kuri 400. Yego. Mu kanya gato ya turareba kuntu tuyashyira kuri percentage, noneho hazamo ibice tukareba kuntu dukora raundi ibice bikavamo bitewe n'itegeko turaha computer. Niba ari 1 decimal place, niba ari 2 decimal place, niba ari 3 significant figures. So byo nabyo computer iragenda ibikemura. So hagati aho ngaho urebe ko rero wakoze subscribe. Nusanga utarakora subscribe ukandeho. Ariko uribaza ngo ni gute umenya ko wakoze subscribe? Iri kureba video hari ijambo riba ryanditseho subscribe, iyo risa mu ibara ry'umukara uba waramaze gukora subscribe. Wowe ntacyo babigusaba. Ariko iyo subscribe iri mu ibara ritukura, wowe utarakora subscribe ukandaho rikajya mu ibara ry'umukara ukawumaze gukora subscribe, ama video ngiye nkora akakugeraho 5 kuri 5. Aha, dukomeze turebe rero iyi era ya kabiri ibaho ryari. Nureba iyi era yabayeho hano hejuru ari uko bigenze bite? Ari uko kwanditse typing tuvanga formule n'umubare. Umubare ni uwuhe? Iyi n ngo nicyo kibazo. Iyi n twashyizeho nicyo kibazo. Bishatse kuvuga ngo bivuga iki? Iri kosa turi kubonamo hano riravuga ngo iyi ngiyi riravuga ngo navanze formule n'inyuguti. Ubwo ngiye ngo birumvikana. So nureba hari ecosine, hakaza sifo tayumuzi d3n, ubwo byapfuye. Tuvuge niba hano nari nkeneye product, sibyo? Nari nkeneye product, kandi ukeneye division. None nkoze product nyandika nabi hahita hazamo ikosa. Ubwo nagombye kwandika ngo ecosine nka wenda se nkafata aha nkakuba hano ndabigenzane kugira ngo nkuremo ibyo yakosa.
ndavangura formule n'inyuguti ngewe ndashaka product ya yahangaha na ubwo ni d ni c c4 tayumuzi d d4 d d4 ubwo ikoze nuko iba selected so so nkore inter urabona ko igikubo cyemeye ushatse kuvuga ngo rya kosa ryavuyemo so ushatse namanuka kageza amakosa nkayagabanya hano hasigaye rero uharacyavuga ko formule ipfuye harimo dn kamwereke formule zapfa ryari nimvuga ngo ni ikosayini nkavuga ngo ni c4 tayumuzi d4 nkibeshya nkashyiraho wenda m urabona ko uryo bibaye d4 m bivuze ngo mvanze formule n'inyuguti nkahita nkora inter nkahita hazaho iyi era so nicyo kibitera so ubwo rero twabikuraho ko twakwandika ngo ni iko d4 tayumuzi c4 hanyuma nakora inter nkahita nsikororinga ibindi byose nkamanuka nkageza hano formule urabona ko yemeye ikosa rivuyemo so dukomeze ku ikosa rya gatatu as error 3 error 3 ana kuhanditseho urwego values value na gatangaro byaturutse he rero byaturutse ko twafashe ikosayini c4 divided by b5 tugiye kureba location zabyo b4 c4 c4 yongiye c4 ngiye hano ngiye ngiye niyo c4 ariko nitujya kureba divided by b5 b5 yehe b tujye kureba hanire b5 ngiye b5 niyo umuntu bita asinate bivuze ngo twafashe formule cyo twita location y'umubare tuyigabanya izina ry'umuntu urumva nabyo nyine ni ikosa ariko yo itukubwira ngo no value katurebe rero iyi ikisobanura irasobanura ngo no value you see it's a wrong type of argument computer bayihaye formule itabaho so ubwo nicyo yaje kuvuga so ubwo rero naho ugiye kubikuramo wakanda hanyuma b4 iyi b5 ukayihindura wenda suka yita e f f4 hanyuma ugakanda inter rya kosa rireta rivamo hanyuma scrolling down niba ari formule yo kugabanya hose hose ikosa rivemo ngira ngo urabona ko rivuyemo yego aha noneho rero tugeze kuri iyi twakwita nka era 4 irangwa n'ibiki ubona ko banditse urwego div slash 0 so hakazaho n'agatangaro exclamation mark so tugiye rero gushaka uburyo ki iri kosa turikuramo ese ubundi iri kosa irikosa ubundi rivuga iki mbere yuko turikuramo ubundi rikosa rivuga iki reka tugende turebe hano iri kosa riravuga ngo a number is divided by zero twafashe umubare tugabanya zero katurebe rero kubera icyo ari kwivuga nureba muri iyi formula yacu aha twanditse ko ari ikosayini c5 divided by 100 tayimuzi 100 divided by c20 ubundi kosa ryabaye he ko ari ukugabanya ni ugushyira ku ijanisha ese byapfiriye he katurebe twakubye ijana tugabanya c ya makumyabiri katurebe ese ubundi c ya makumyabiri harimo iki c ya makumyabiri c20 c20 ni
si ya makumyabiri umanutse ukareba hano si ya makumyabiri katumanuke turebe ngo hari hari miki urabona si ya makumyabiri ni iyi ngiyi si 20 there is nothing so it means that we have taken a number we divided by 0 so that is an error for excel so urumva aho twafashe umubare tugabanya n'ubusa so niki ushatse kuvuga ubwo rero ukahita ujyamo ugakuramo iryo kosa so iyi si 20 nta kintu kirimo ubwo ndayigabanya niba ari ijanisha nashakaga gushyira ku ijana ubwo nagombye kuvuga ngo ndahera kuri uyu wa mbere nkavuga ko ari si ya kane kugira ngo formula ize kuba applicable kuri koramu yose divided by 400 kuko bakoreye kuri 400 hanyuma karekura hanyuma percentage ikaba igiyeho yego so rana ko percentage yanga iri kungana ni ya yego hanyuma gascoringa down ryakosa ukayikuramo urabona ko rivuye so ni biro nifuza ngo tumenya kugira ngo ikose niba ikubayeho muri Excel umenye ngo rivuga iki ese nari kuramo gute ngira ngo rero birasobanutse hanyuma ahaho iyi formula ya gatanu katibonye ahubwo ahanga aho haravuga ngo value is not available to the formula ni igihe watayipinze symbole ariko ite itari available itagaragara muri formula yawe so you have to check what is the error made then you remove it so katwikomereze rero twigira ahubwo kujye twita formatting a cell aha formatting a cell isubundi ku formatting a cell bivuga iki cell wundi du formatting a cell gute so hanyuma rero nitujya kuri formatting cell tuta twinjira kuri formula izi formula tujye kuzirebaho yego okay twagiye iyi formula ya minimum iyi ni maximum iyi ni round tugendane ubwo rero tujye kujya muri percentage yacu dukore maximum na minimum yego ariko mbere ko dukora maximum na minimum wabanza gakora round akaroundinga reka tubanze turoundinga ibyo bita bisobanuka okay tugiye gufata iyi percentage tuyikorere round ishi yego iyi percentage reka twandike percentage twandike percentage maze tudukore round reka hano tuhandike round bino tubikuremo kubikuramo ni nkanda delete ni insert nkakora delete nta haravaho icyambere gusa nakora icyo ngo bino byose biveho ndabiselectinga byose nindangiza kiremo kasa kandi right click nge kucyo twita clean content you see leta bigenda okay nahangaha mujye twita clean content right click clean content hanyuma hano mandike round so ubwo ngiye ko ikingiye ku rounding ibi byose bino bice bivemo ngire percentage ariko itagira ibice yego so ndakora iki yewe ndahita nza ngi hano kiremo bihwanye urabizi ko Excel formula Excel igihe cyose irangwa na bihwanye so nindangiza nandikemo round yego round turi kumwe open bracket turi kumwe hanyuma mpitemo iyi nima guhitamo cell runaka nshaka kuroundinga ndahita nshyiraho kama yego
nima gushiraho kamanda yitampitamo ese ndashaka imibare ingahe nyuma yakitse numwe nibiri nitatu nibyo ngiye guha computer ngewe ndashaka umubare umwe inyuma yakitso ndawandikaho hite mfunga bracket ibiro tubyita iki tubyita 1dp 1dp means 1 decimal place umubare umwe inyuma yakitso reba ko nibigenje rero hano hari hari 0.725 none bigize 0.7 bigenze bite ubwo no kuvuga ngo iyi kabiri iyi hinduye 0 bigenda bite nandika gafurumire ko kuroundinga murebe kuno computer bigenza kuroundinga rero ikikora round off ikikora umubare wose guhera kuri 1 2 3 4 ibihindura 0 none guhera kuri 5 6 7 8 9 ikabihindura 1 bivuze ngo ifashe 7 ifashe kabiri nyuma ya 7 ihindura 0 iteranya kuri 7 bita bihinduka ibice 7 inyuma ya kitso girango no birumvikana girango aka kantu gasa nka kumvikana iyi rero ni bita round off iniyo bita round off okay hanyuma aha tuvuge niba twa dukeneye ko ishyiraho ibice bibiri inyuma ya kitso ndagaruka hano nze muri ifomera hano aha urahabona cyangwa se nzemo hano nandikeho ngo kabiri ninkiraho kabinka kanda inter irite ishyiraho kangahe 7 59 n'ibice 73 ubwo ifashe iki ifashe 5 iri inyuma ya kabiri yihindura 1 iteranya kuri kangahe kuri kabiri bihinduka 7 73 gira ngo birumvikana hano aha ifashe iyi iyi 5 let me take a small pen this one so ifashe iyi 5 ihindura 1 yego ihindura 1 iteranya hehe kuri 2 bihinduka 3 ngira ngo birumvikana so hanyuma katurebe yo tuza kugira nibice 0 umubare umwe cyangwa se nta mubare numwe inyuma ya kitso ubwo twagushyiraho kangahe urakanda mu ncuro ebyiri hano ushyireho 0 uhita ukanda inter babona ko bigize 60 ushatse kuvuga ngo niyandika umubare uri full cyangwa se kwita nearest full number irafata umubare wegereye akitso hano iruhindure 1 niba koko iyo mibare ari iyingiyi iziteranye ku mubare uri imbere ya kitso bihinduke 60 bifuru hanyuma nurangiza icyo urakora uraselegitinga umanuke ugende ugere hano urabona ko ihise ibikora neza so ibyo nibyo twita round off ubwo hangaha ni igihe na mubare numwe inyuma ya kitso so ubwo wakwandika ko ari 0dp 0dp bivuze ngo nta mubare numwe inyuma ya kitso so twajya gushyiraho rero mibare itatu inyuma ya kitso kuzurebe cyo twita 3dp 3 decimal place urabona irahita uguhereza nk'uko warumeze urangije selectinge umanuke ugende ugeze hasi urekure hanyuma urabona ko ibi gusubije nk'uko byari bimeze uko bimeze hano inako ibiguhaye yego cyangwa birumvikanye ibyiza rero no gushyiraho 0 ah sorry yes ahanga ugashyiraho 0 aha kuri formula yawe ugashyiraho 0 hanyuma ikaguhereza umubare wuzuye cyo kwita nearest decimal or nearest full number then click enter hanyuma ugasikoringa down ukageza hasi bikaba biratunganye ukabonye percentage itariki itari kubi itari mibice percentage itarimo ibice so ngira ngo hari birasobanutse
muhundi rero dukomeze kuformera ikurikira twigire kuko twita minimum and maximum yego. So minimum and maximum icyo ukora uraza nk'ahangana rushaka kwishyira ukandikamo bihwanye ukandikamo maximum bafungura bracket hanyuma ugasikoringa bitewe naho ushaka guhera ngo turasikoringa duhereye hejuru no guhera tumanuke tuze tugere hano yego. Niturangiza tujye dufunge bracket uhita ukanda enter rete guhereza ko umubare munini reka tubishyire muri kara umubare munini muri yose ni 5586. So that is maximum number which is 586. Niba dukeneye this is the maximum, this is the minimum, minimum. So equal sign min open bracket. So you select, you select from here up there, then you close the bracket, then you click enter. So this is the smallest number, okay? It's as you feel like this one. This is the smallest number. So tugeze kubyo twita comma cyangwa se dollar sign bivuga iki ni igihe ushaka ko hazaho dollar sign tuvuge nk'uyu nguyu ukaza ugahita wigira mu cyo twita muri numbers and icyo twita formatting cell ukaza ukajya nko hano ugashyiraho kano kantu niyo gakeneye ufite kuza ugashyiraho niba ari amayero ufite kuza ugashyiraho niba ari ama Chinese. So utwo n'utumenyetso ushyiraho ariko kadukeneye numbers numbers watworo general general nta kintu kiri buzeho harazamo ibyo rwashyize muri setting ya computer. Reka dukomeza kandi gaformule ka nyuma ni rya rushyiramo kama kano kantu gatandukanye ibihumbi cyo twita separating kama for thousand. So tuvuge no mibare dukeneye ko hagati hagenda hazamo kama mu bihumbi. So ufite kuza hano ukabiselectinga warangiza ukaza mu cyo twita aha muri numbers warangiza wahagera ukaza muri hano handitse ngo numbers hano ukaza ukavivura hano ukahavivura ukemerera ko ushyiramo kama hanyuma ugakora okay. So nubikora irahita ishyiramo kama. So ariko kuko cyari kiza amakosa bigenze bite subira yurebe irahita iza hano hano handitseho ngo imibare ibiri inyuma ya kitso urayikuraho ushyireho zero wongere ukore okay birahita bikunda. So ikosa ryari ribayeho nuko twatagezeho ngo imibare ibiri inyuma ya kitso hahitazamo ikosa. So urabona ko rero itatu hagatazamo kama ikaba imibare itatu igashyiraho kama igenda itandukanya ibihumbi. Niba utabikeneye rero niba utabikeneye urongera uselectinge hanyuma usubire hano muri numbers aha nuza ukageramo hano uzana ndetse ngo numbers yego hanyuma uze hano hantu we kuhavivura uhita ukanda okay urabibona ya kama irahita ivamo nibyo. Aha niba ushaka fraction ufite guselectinga iyi fraction iyi decimal numbers ukaza ugakanda hariya ugahitamo hano ndetse ngo fraction warangiza ugahitamo iyi fraction cyangwa si iyi hanyuma ugahita ukanda okay ikabiguhereza biri kuri fraction kugira ngo nako byabaye fraction ugasubirayo niba utabikeneye ukabigumisha muri decimals sibyo cyangwa se ukabishyira muri general ugahita ukanda okay ikabigusubiza kumwe byari bimeze. So mwakoze cyane rero kunkurikira hanyuma mbashishikariza ko amavideo mwajya muyahereza abantu benshi akagera ku bantu benshi batandukanye. Cawu cawu ndabakunda mukomeze kugira ibihe byiza.